Nshuti bakunzi ba Kamanzi Official, turabasuhuje cyane. Turi mu gitondo iwacu mu Rwanda, twifurije buri wese aho ari uri mu gitondo, tumwifurije igitondo cyiza. Abari mu ijoro nabo ijoro ryiza. Ku manywa mugira amanywa meza. Mbese buri wese aho ari agubwe neza mu bihe arimo. Turagarutse ku makuru, ibiganiro, twibanda ku bukungu tugezeho cyangwa se bw'ibihe tugezemo bw'ikoranabuhanga. Tukaba rero tukiri kuri Pi Network. Ngira ngo mumfashe buri wese atega amatwi akurikire mu minota mike dufite nk'icumi, idufashe kugira icyo dukuramo muri iri tangazo rishya ryasohotse rireba abapayiniya ba mining Pi bose. Ntarinjira neza, nari nkomoje ku bukungu bushingiye ku ikoranabuhanga. Ndararikira buri wese gusubira inyuma akajya kumva ikiganiro, ni isomo, ni amasomo. Ikiganiro nimero 162 kivuga kuri blockchain technology ndetse na artificial intelligence. Jewe isomo nakuyemo rikomeye, riravuga ngo koresha igihe gito ukora ibintu byinshi cyangwa se ugere ku musaruro mwinshi. Nibyo turimo rero. Reka rero twinjire ku itangazo ryaraye risohowe na Core Team. Ni itangazo rireba abapayiniyazi bose, rirebana na Open Network cyangwa se igihe cy'imbabazi. Ikintu rero cya mbere tujya kuganiraho n'iri tangazo, hanyuma turasubira ku bibazo bitandukanye ndi bubabwire. Kambanza itangazo mu magambo make kuko ririmo ibintu byinshi cyane ariko bikubiye muri ibi ngiye kubabwira. Icya mbere, igihe cy'imbabazi bakigijeyo. Igihe cy'imbabazi bakigijeyo, zagomba kurangirana na 31 z'ukwa mbere, bashyize kuri 28 z'ukwa kabiri 2025. Hanyuma babikoreye kugira ngo uwari utaratunganya ibisabwa byose yagombaga guhanirwa, noneho abonye umwanya wo kubishyira mu buryo. Reka ngasubiremo. Uwari utaratunganya ibyo yasabwaga yari kubihanirwa, abonye umwanya uhagije noneho wo kubishyira mu buryo. Ni uburyo bwo kurinda umutekano wa konte z'abapayiniyazi benshi. Icyo ngicyo kirumvikanye. Hanyuma kandi baraburira buri wese yuko iki gihe n'ikindi cyatanzwe n'iki kiyongereyeho, ibihano bikomeje ku bashobora kutuzuza ibisabwa. Bya bihano byo kuzamburwa payi zawe nk'uko bivugwa mu itangazo rya mbere ryavugaga ibihe by'imbabazi uko rivuga. Hanyuma rero ndagira ngo nsoreze ku itangazo. Nta bintu byinshi nshaka kuvugaho kuko hari igihe tuza tukavuga ibintu byinshi byavuzwe atari ngombwa, ariko ubu turabwira abatumva ururimi wenda rw'icyongereza cyangwa se abatashoboye kubisoma kugira ngo bagire gute, babifate ishusho rusange ku byo bagomba gukora. Fatamo amagambo abiri mbega. Igihe cy'imbabazi cyashyizwe ku itariki 28 z'ukwa kabiri 2025. Icya kabiri, ubonye umwanya uhagije wo gukora KYC yawe ukayitunganya, yewe n'ibindi bisigaye kuri mainnet checklist ukaba uri mu ryerye. Itangazo ndigarukirije naho ngaho, nta n'ibintu byinshi nshaka kurivugaho kuko bivugwamo n'ibyo ngibyo. Wenda bizaba ngombwa ko turigarukaho ingingo ku ngingo, ariko iby'ingenzi birimo birihatse n'ibyo. Reka nigarukire ku kibazo cy'abantu bahabwa liveness buri kanya jugu. Liveness iterwa n'iki? Tubanze tumenye iyi ndwara ikiyitera, nibwo turi bubone umuti. Icya mbere gitera liveness ni telefone ukoresha
amafoto itanga. Nicyo kintu cya mbere gituma liveness, iyo ndwara ikomeza kukuzengereza. Telefone ukoresha amafoto igaragaza, ese aza amafoto n'amashusho. Amashusho burya ni video. Iyo atameze neza, iyo adasa neza, iyo adakeye, ni hahandi bazakomeza kugusubiza bagusaba kongera gukora liveness. Icya kabiri gitera iyi ndwara twise liveness, yitwa liveness, twayise indwara buriya. Icya kabiri gishobora kuyitera ni abantu bakoresha amatelefone atandukanye mu rwego rwo gushaka kuzuza ibisabwa batabangamiwe na telefone bafite. Ibyo ngibyo rwose nako watima hari igihe batugiramo inama yuko wakoresha another device cyangwa se ikindi gikoresho cy'ikoranabuhanga. Rero iyo uyigaruye muri ya yindi yawe bagusaba liveness, icyo gihe kuki bayigusaba? Baba bagira ngo barebe ese iyi telefone, iyi konte ko tubonye yari iri hariya, none ukaba uyigaruye hano, aho yaba ari wowe? Reka dusuzume turebe ko ari we, twongere dufate isura ye. Bakongera bakagusaba gukora liveness muri telefone yawe ugaruyemo, ariko ugomba kuba wabikuye muri ya yindi wabikoreyemo. Iyo ni yindi mpamvu ishobora gutera iyo ndwara liveness. Impamvu ya gatatu, kandi ibi byose tugomba kumenya ni iki kibitera. Impamvu ya gatatu ni systeme y'ubwayo iba yifitiye ibibazo. Icyakora iyo ariyo ibitera, bagushyiriraho uburyo bwo kugaragaza ikibazo wahuye nacyo, bikabafasha gusuzuma niba ari systeme yabo, niba ari wowe koko. Iyo basanze ari systeme yabo, hari igihe bagusaba gushyira passphrase muri nimero 6, ariko nujya kuyishyira muri nimero 6 banza, hari igihe uyishyiramo bakayemera, ariko hari n'igihe uyishyiramo bakagusaba ko ubanza kuyemeza no muri 3. Icyo gihe systeme iracyikemurira. Icya liveness tukivuyeho. Ubwo iyo tuvuga ikitera uhita umenya ikikemura. Ubwo igitera indwara n'umuti uyivura byamaze kuboneka. Urukingo rero nta rundi ni ukuba ufite telefone iri mu ryerye, imeze neza, kubita ikayita pyo. Icya gatatu tuganiraho cyegereza umusozo ni tentative approval. Akavirusi kitwa tentative. Aka kavirusi umuntu agira ati tentative, undi agira ati tentative, undi agira ati tentative yabaye tentative. Tentative nayo reka turebe iyi ndwara ikitera, urahita umenya ikiyivura. Tentative bwa mbere na mbere iterwa n'umupayoniya igihe yaba yarigeze gukora agakosa kariko kose muri Pi network, kandi ako gakosa kakarenga igihe yakagakosoreye. Ibi kandi bigatuma badashobora kwihutira kumukorera migration batarareba yuko yaba yasaba kwikosora, yabibona akagira icyo abikoraho, kindi mbese ko nawe agira icyo abikoraho. Igihe cyose utaragira icyo ubikoraho, biroroshye isaha n'isaha kuba bagukubita muri tentative. Ikindi, hari igihe systeme nayo itinda kwakira abantu. Erega ntimugire ngo nitwe tugira ibibazo gusa, na systeme igira ibibazo nayo. Iyo ibonye ifitemo ibibazo, baba bagukubise muri paused, ngo niba ari bo babitera you will be paused. Ariko iyo ari bo bagukize muri tentative, cyangwa ari tentative itewe n'ibyo bakigusuzumaho bataragushiraho amakenga, nka kwa kundi uzajya kubona ubone bagusubije muri tentative, icyo gihe nta kosa bakubaraho. Tentative ntabwo icyo gihe bakubaraho ikosa. Icyo akora bishobora kujyanirana, kugushyiraho ikosa no kugushyira muri tentative, birashoboka. Hanyuma rero tentative iyo uyirimo
wowe ukomeza gucunga yuko wujuje ibisabwa, ibindi ugategereza. Iyo utize gutegereza, kwihangana, iyihuse ngo ishobora kugira ite kubyara igihumye. Uramenye ntukihute. Ikintu uzihutaho ni kimwe, ni ukwihutira kuzuza ibyo usabwa. Ubwo nabwo biragusaba kubimenya. Nutabimenya intaba zirira ku miziro, kandi ukura utabaza ugasaza utamenya. Mujye munabaza. Tentative nayo mwayumvise. Tentative rero nta muntu icyo wakora ngo uyivemo nta kindi, ni ukuzuza ibisabwa no gutegereza. Ubwo ugomba kwicara uzi ngo hasabwa ibi n'ibi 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 n'ibi, none ko nabyujuje reka ntegereze. Hari umuntu umwe wambwiye yuko yamaze umwaka wose muri tentative. Njyewe mazamo amezi 4, nta kibazo mfite. Njya nikabaka mu mutima nkavuga nta kibazo mfite, nkumva ntacyo, ahubwo ubu nkabakaba telefone nta gakosa kajemo. Mujye muhora mwisuzuma. Mujye kumva ikiganiro nimero 147 kuri Kamanzi Official kibafashe kwisuzuma. Ngayo nguko. Hanyuma reka nsoreze ku bibazo tuganiraho kuri KYC. Abantu batarabona KYC, umuntu wese uzi yuko atarabona KYC, ndamusaba ibintu 2 cyangwa se 3. Icya mbere musaba, ndagusaba kumenya ko KYC itangwa, wemerewe kuba wayihabwa nibura umayininze inshuro 30. Icyo ntikirahinduka. Igihe rero utarazigeza, witegereza KYC. Hari umuntu umazemo iminsi irenga 30 ariko amayininze nk'inshuro 5 cyangwa 10. Witegereza. Yitegereza ari uko warengeje, wamayininze inshuro, ntago ari iminsi, inshuro, kuko iminsi mazemo sizo nshuro mayininze. Inshuro 30 nibura uzi mayininze, uvuge utaha reka noneho nicare ku gatebe ko gutegereza KYC. Hanyuma rero icya kabiri nshaka kuvuga kuri KYC, umuntu wese warengeje inshuro 30 amayininga, bivuze ko ari umukandida wo kuba yahabwa KYC. Icare ku gatebe bita kwihangana utegereze. Ibi rwose we kubitindaho. Niyo waba ufite amakosa muri telefone, KYC urayibona. Rero tegereza. Icya 3 nshaka kuvuga ku bantu batarabona KYC ni iki ngiki. Jya winjira muri telefone yawe iteka, uko umaze kumayininga usuzume ko bataguhaye KYC. Uzabigenza ute rero? Uzajya kuri dashboard handi tumayiningira, ukande muri twa dukoni 3 ibumoso hejuru dutambitse, urebe urutonde rw'amagambo, urebe irya 3 ryanditse ngo Pi browser, urikandeho. Numara kurikandaho bakwereke ngo sign in to Pi browser. Hepfo yaho muri move bakubwire ngo alternative sign in. Ukande hariya muri alternative sign in. Iyo usanzwe ufite Pi browser muri telefone, ntago ugomba kunyura handi bayidownloadingira hariya kuri sign in to Pi browser. Oya, ukanda kuri alternative sign in. Ngo buse mbabwire ngo bamwe babyumve, bakurikire ikiganiro shwi. Hanyuma imaze kwinjiramo, uhaze ya application yandi ari muri Pi browser, uhita ureba iri hasi ibumoso, uyikandeho, yitwa KYC. Uyikandeho utegereze ifunguke, hari igihe bitinda pe. Utegereze bifunguke, urebe ko baguha niba nubona baguha ibintu by'ibigambo by'umukara, umenye ko batarayiguha. Hanyuma uvemo. Nubona baguhaye amaboko 2 ahana ibiganza biramukanye, yambaye amakote, banditse ngo nice to meet you, uzavuga uti karabaye nagiye mu ijuru, nakize tu ijoro ry'ubukire. Icyo nicyo nababwira kuri KYC. Hanyuma umuntu utarakora KYC kandi yarayihawe, ibintu 2 mugomba kwitondera bikomeye kuri iyi platform ya Pi Network. Mwitondere kwinjira muri Pi utica imyirondoro yawe cyangwa utabyuzuza nabi, aho niho umuntu apfira. Icya kabiri, mwitondere kuzuza KYC nabi.
niho ruzingiye. Murakoze kuri icyo ngicyo cya KYC ndakirangije, kandi nsoze mvuga ngo mbashimire ko mukurikira Kamanzi Official, kandi mukaba mukomeje kutuhereka yuko koko mwebwe abo tubana ko mufite inyota yo, ariko nsabe abadukurikira barakoze subscribe, ubwo nibo nshimiye, ariko nshimire n'abadukurikira batarakora subscribe, ariko mbasaba kuyikora, umutima mube mu bureke muyikore, kuko kuyikora ni kimwe, hari inyungu mubifitemo ngayo nguko. Hanyuma rero ko buriyo ushobora kwanga kuyikora undi akayikora, nta kundi, ariko rata nta n'ubufatanye kwa. Hanyuma rero ndashaka kubarangira nk'uko bisanzwe, murabizi ko mbafasha ibitandukanye muri Pi Network. Ejo muri hari uwanyise ngo ni umukorogoshozi, ndabikorogoshora koko pe, ndabigerageza. Twagize amahirwe rero tubona gukora phone number verification birakunda, Facebook update, email yari isanzweho yo, ahubwo password birakunda. Ndi ku bantu ndavuga mu Rwanda ku bari barakoresheje nimero ya MTN, tunashimira cyane MTN cyane ibyo yadukoreye ni byiza, natwe turishimye. Ariko nanone nimugoroba mwabonye ko byari byanze, abantu twari kumwe byanze, bamwe byakundaga abandi bikanga. Niba ari ikibazo cy'amatelefone yanyu, niba ari ikibazo cy'amasimukadi yanyu, sindabimenya. Ubwo rero mwihangane, ndakomeza gusuzuma ndebe ikibazo cyabaye, ariko hari aho mbikora bigakunda, turaza gukomya guhanahana amakuru, ariko mu by'ukuri birakunda. Buriya rero kubona amahirwe ntuhite uyakoresha, hari igihe bikuviramo icyaha cyangwa se ikosa riruta irya mbere. Rero mana yanjye, ndabasabye bagenzi banjye, nimuzajya mubona amahirwe mujye muhita muyakoresha. Abakeneye rero yuko mbafasha, mbere mbaha nimero yanjye, hari abumva ibiganiro ntibasome, muri description, ubundi ukanda hariya mu mutwe w'inkuru ugahita ubona hasi kuri description nimero za telefone, ariko no kuzibabwira numva ntacyo bitwaye. Ni 078 320 1418 cyangwa 0712 12 54 hanyuma banshaka kongeraho hundi, iyo nsohotse mbashishikariza no gukurikira Ihumure TV ku biganiro bitandukanye, harimo n'ibyapa, uburyo bwa video, dukoresha video. Iyo rero nsoje akazi k'itangazamakuru ku Ihumure TV, Ihumure ni ikinyamakuru gikomeye, papa na mama rwose mujye mukubite ka subscribe naho rwose. Iyo ngasoje, nibura guhera saa 6 kuzamura, nibura saa 7 mba ngeze mu byimbo cyangwa se aho mbategerereza, ni kuri Great Hotel Kiyovu, hano mu Rugunga. Iyo uvuye Rwandex ufata agahanda katambika kajya kuri Cercle Sportif cyangwa se kajya mu Biryogo, wagera kuri Ecole Francophone ukahita uzamuka iburyo bwawe, niyo hoteli ubanziriza. Hanyuma iyo uvuye Gikondo, umuhanda n'uwo nguwo mbega, iyo uturutse mu mujyi uramanuka direct hasi, niyo hoteli iheruka aho ngaho mu Rugunga, neza yegeranye na Ecole Francophone. Isugo simpabarangiye rero, niba ushaka kuza ngo mufashe, mbaza ibibazo bitatu. Mbaza uti wamfasha kubijyanye na Pi Network? Igisubizo ni yego, ariko reka bihinduke, nimumbaza ibibazo bibiri. Mbaza uti nagusanga he, birasaba iki? Ibyo gusa bibiri byonyine, naho ibyo kuba nagufasha byo ndabikora ko kugeza ubu nta kibazo cya Pi ndabona, kandi mugire ngo mbikemura ngiye nyine burya ashwi da mfatanya, kuko iyo nsanze mfatanya n'abandi ngiye sinjya nirarira mu bintu bibaho, kwirarira byarananiye. Iyo nsanze ikibazo, iyo burya no kumenya ufundi igisubizo cya mbere kibonekera he, kibonekera ku gusobanukirwa ikibazo. Iyo nsanze ikibazo ari telefone, ibyo rero hari ukuntu bisuzuma, kuko nk'ubu Pi yo maze kumenya uko ihumeka, nzi uko ihumeka, nyibona ndakubwira ntiyahumekera hano, hakaba ubwo mpashobora, hakaba ubwo ntahashobora. N'umurwayi baramutransfera pe, no mu bitaro bikomeye bagukubita na nuzo
n'ibitaro byitiriwe umwami Faisal mu Rwanda, murabizi ko ibyo bitaro bikomeye, bagukubita transfer yo mu Buhinde hari ubwo bakunanirwa ukabacikana. Ngewe rero rwose so kwirarira siki payi nzi uko ihumeka, nkiyibona nzahipfira, nsanze ari muri telefone ndagutransfera, jya gushaka ab'irembo, jya gushaka abatekinisiye, bene nk'uko. Ibyo byose ukabikora kuko udashoboye kubyikorera, hari ibyo nanjye ntashobora. Rero niba unzaniye telefone ngwino irimo umuriro, ngiye kujya mbanza nsuzuma umuriro nisanga ntawe urimo, mbwira oya, kuko hari igihe telefone system inanirwa kubera ko telefone nta mbaraga ifite, kubera nta muriro, bikanga kandi nge bikantinza. Rero mbasabe, zana telefone irimo umuriro uhagije, niba ntawe urimo bireke. Icya kabiri, zana telefone ihwitse, ivuze ngo ihwitse, ishoboye kandi ishobotse. Ari umuntu uzana telefone baba we, mwabonye telefone ifite amababa amababa, screen yayo ifite amababa, indi wagira ngo ni kaburimbo bashyizemo. Izo zirahari umuntu ati ko mbona se nyikoresha ibi niba, ati se ko mbona ifoto payi wiyitiranya n'ibindi bintu. Ngaho re ngeze mu rubuga muri gahunda none yo kubatonganya, mumbabarire rwose mba numva abo nirukanye, mumbabarire nta kundi nari kubigenza. Yego, hanyuma rero hari abantu ujya kurangira akaguhamagara nk'inshuro 10 umusubiriramo ahantu uri, jya mu kiganiro ubyumve, baza umumotari uti kuri Great, abamotari bazi ngo ni kuri Great, ngo ni kuri Great, uramubaza ngo kuri Great, ngo ndahazi hoteli ntuyongereho, ariko narasetse ngo kuri Great ngo ndahazi, ariko nyine yongereho na hoteli nyine. Rero baza umumotari uti hano urahazi, utakufasha umumotari uhazi, nibitaba ibyo rwose kumamagara ngo uri hehe, nahababwiye, ahubwo mbaza uti wahageze, mbaza uti wahageze nze, ako ngako rwose. Rero reka turekera ahangaha. Abantu bafite twa telefone twankunganire, kariya ngakoresha nuzuza imyirondoro yawe pe na KYC pe, ariko kugukorera liveness ko hakugufotora ntago nabikora, sinayikoresha rwose. Ni ako ngako gafite, ujye uzana nkuzurizemo ibyangombwa, ariko nitugera kuri KYC nzakubwira nti I can't, sinshobora, je peux pas. N'igifaransa ndakivuze, nzakubwira nti ntabwo ibyo nabikora rwose. Hari n'izindi telefone nini iri kubona zifite ibibazo, nkakubwira nti oya, nsigaye mbirukana. Kubera iki? Ngewe nkeneye gukoresha umwanya muto nkafasha abantu benshi. Wowe abo twari kumwe ejo barabyibuka hariya kuri Cafe Rwampara, umwe naraye nako bose nabirukanye. Mu by'ukuri hari ibyo nabatumye nyine. Mu by'ukuri tekereza gufata amasaha 3 kuri telefone imwe, can you imagine? Kanze ngo turabasirimu bose turasimuka tujya hehe? Banzu usirimure mu mutwe wawe, usirimure ibyo ukora, urebeke ibintu bitajya mbere. Ntago mba nenze cyane, ariko ndabahwitura. Ukunda umucisha w'akanyafu, nanjye kandi nkunda akanyafu muncishaho kenshi. Duhiturane, dufashanye, dukomeze urugendo. Nzaryoherwa cyane nimbona tugeranyeyo, nzaryoherwa cyane mbonye tugeranye ibwiza. Mugubwe neza rero, nababwiye kutabaho iminota myinshi, yewe none baye 40. Mujye mwihangana, hari byinshi byo kubabwira nubwo tutabivuga byose, ariko bibafasha kuko kongera kugaruka kuvuga ibindi, kandi uyu mwanya tu professeur, reka mbasezeranye ko tuzajya dutwara umwanya utarengeje iminota 30. Icomeka nyikureho no kubamenyereza kuba abanebwe. Ni isaha irakoreshwa nka ntabonye ikiganiro rero cy'isaha kiregwa n'abantu batarenga 100 cyangwa 200. Mufite ibibazo ahubwo muzabu, ariko ibyo mwifitiye birabazengereza nkaswe ibya payi. Reka rero tujye dufatanya gukurikirana amakuru kwari. Ubuhereye none mbasezeranyije yuko tuzajya dukoresha iminota itarenga 30. Icyo ndagiseza, ntago nzongera kubasezeranya iminota 10. Muri abana mu amata gusa, no, murye n'ibiryo bikomeye, mu abagabo mube smart mu sawa. Mba nabafashe nk'abashuti banjye, muri abashuti banjye rega nuko mutabizi cyangwa mutabyemera, ariko ndabakunda cyane, aba pioneers cyane imbere cyane. Murakoze, mugubwe neza.